Iyo ugeze mu mirenge ya Karama na Rusenge ho mu turere twa Huye na Nyaruguru usanga muri iki gihe kuri imwe mu misozi hagaragara ibara ry'umukara ku buso butari buto bw'ubutaka. Bimenyerewe ko akenshi mu gihe cy'impeshyi aborozi batwika ibisambu mu rwego rwo kuzabona ubwatsi bw'inka butoshye mu gihe imvura itangiye kugwa. Gusa muri utu duce twagezemo usanga n'amashyamba abangamiwe n'ibyo bikorwa byo gutwika. Ubwo twageraga mu murenge wa Karama ho mu karere ka Huye byari masaha y'igicamunsi, twahasanze abaturage bageragezaga kuzimya ishyamba rifite ubuso busaga hegitari enye nyuma y'aho ryari rimaze gufatwa n'inkongi y'umuriro. Nyamara biri gutanga umusaruro. Abaturage twaganiriye muri utwo turere twombi badutangarije ko aya mashyamba atwikwa n'abashumba cyangwa na ba nyirayo kuko bashaka ko hashibuka ubwatsi bw'inka cyane cyane muri ibi bihe by'impeshyi. Kuno bigenda nyine tubona batwika nyine hagashya nazi tukabakadubwira tuze kuzimya biratungurana. Iyo ugiye kureba nyine akenshi usanga ari abashaka ubwatsi bw'amatungo, ubundi ugasanga batwika amakara mu buryo bwa rwihishwa. Ushobora gusanga nyine nk'umworozi avuga ati inka zanjye zizabaho zite mu gihe kiri imbere ko nduzi nta bwatsi, akitwikira ijoro nyine agatwika. Gusa abaturage barasaba ubuyobozi gufatira ingamba bakomeje gutwika amashyamba kuko ari ukwangiza ibidukikije. Ntabwo byiza, ntabwo bikwiye kuko iyo twumvise akamaro k'ibidukikije kumva bitari bikwiye, kuko ni kwa kundi uzasanga natwe twabuze n'iyo mvura none ngo nabwa bwatsi butohe. Mwebwe ubuyobozi kirete bukurikiranya abo bantu baragiye urana nk'inka ziri hariya bahuri nka ntabwo byemewe. Ubuyobozi icyo nasaba ni uko nyine wajya afatwa yajya akurikiranwa by'intangarugero kuyo n'abandi babonereho isomo babone ko nta mikino ihari. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'uturere twa Huye na Nyaruguru, Kayiranga Muzuka Eugene ndetse na Habitegeko François bavuga ko nubwo ingamba zinyuranye ziba zafashwe ngo ariko muri ibihe by'impeshyi akomeza kugaragara abazirengaho, gusa ngo ubukangurambaga burakomeza. Kugira ngo tumaze iminsi duhanganye n'abantu bashaka kwangiza ibidukikije batwika amashyamba cyane cyane mu iyo mirenge yegereye ibisi bya Huye, aho mu gihe cy'impeshyi buri gihe hari abaturage bashaka kuryangiza. Hari abashobora kuryangiza bitabaturutseho, hari n'igishirira kibacitse, hari abashobora kuryangiza bashaka nk'ubwatsi bw'amatungo, hari n'abashobora kuryangiza kubera ubugome gusa bisangiwe. Ibyo byose rero bimaze kugaragara twagiye dukora inama zitandukanye dukangurira abaturage kwirinda kwangiza ibidukikije. Ingamba zisanzwe zihari, hari itegeko ryaryo ribuza abantu kwangiza ibidukikije, twashya twika bundanwa n'amategeko. Ariko hari n'ingamba zo kwigisha, hari ingamba zo gukangurira abantu kwirinda kujya misozi nk'abavumvu bafite imiriro, hanyuma rero no gushakisha ababikoze no kubahana. Nubwo bifatwa na bamwe ko ari hamwe ko gutwika mu gihe cy'impeshyi ari ngombwa, bigaragara ko hari aho bikorwa mu buryo butari bwiza, bityo n'amashyamba akahangirikira. Mu masaha ashyira isa munani nibwo twari tugeze muri ino shyamba, nk'uko mubibona mukaba mubona ko ryatangiye gufatwa n'inkongi y'umuriro. Hektari zisaga enye nizo zimaze gufatwa n'inkongi y'umuriro. Bamwe mu baturage baturiye aha ngaha bavuga ko iyi nkongi ishobora kuba yatewe n'abashumba bateye imigishirira. Teresa Singizwe, Televiziyo y'u Rwanda, mu turere twa Huye na Nyaruguru.